Bite byawe? Ni byiza. We mute? Turi aho. Ni amahoro? Ni amahoro. Ko nari nje kuramba parahari. Wari uje kureba Mbappe? Yego. Nawe uriyo, hari ahantu yaganye, ariko injira aho umutegereje. Nta kibazo. Urakoze. None se umuhungu wanjye muraziranye? Turaziranye muzehe, twariganye. Mwariganye iyo ku ishuri? Yego. Rero mu kanya yari ari hano, ubwo arambwira ngo sinzi iyo yari atirikiye. Yego. Ubwo se aratindayo cyangwa arahita agaruka? Arahita aje n'uwo mwanya, ntabwo aratinda. Nta kibazo, ndamutegereza, dore ko nanjye nari mukeneye cyane. Muzehe, ubaye iki se kandi? Dore muno imitsinga irifataga. Ndetse bigufasha ari uko ngeze hano, muzehe? Hazagamo ibintu bimeze nk'imashini bikikura muno. Ndayihangana, uraza kumera neza. Ko utagiye kwa muganga se? Nagiye mu baganga ba kinyarwanda. Oya, ariko wari kujya no kwa muganga bakagucisha mu cyuma bakamenya icyo urwaye. Ndayihangana, uraza gukira. Ariko se ubundi wakujyana ukaba wicaye hariya mu cyumba ukaba umutegereje? How many times Chumba. did they tell you before Chumba you se know kandi that mzee. Nigeria is not? Ndagusigamo, ndahita njya kugura amayinite. Muze, muze. Muhamagara, sinanamutumyeho n'umwana se, nuko ndi kubona yatinze. Nta kibazo, ni icyumba cye? Ok, nta kibazo. Ah, bite musore? Amakuru se? Neza. Ndakubona rwose. Ko wahishe se amavunja cyangwa warakize? Mweruka kera rwose ugenda ukandagira ugatondeka, wakandagira ugatondeka, noneho wakandagiraga mu buye. Yesu we, dore umusore, dore none wavuyemo igikwerere. Ubu ngubu noneho n'abakobwa ubanza bagukunda pe. Dore umusore. Mo jìyà lọ, you will move out. You will move out of this house. Dore uko gisa. You will. Icyo kizi ni uguserereza umuntu gusa, n'ukuntu nacyo cyatinyaga abakobwa ku ishuri. Niba nanjye barankunda wese, ninde wagukunda? Icyo kizi ni uguserereza. Ubundi se wamenye ute ko njye ni nyabakobwa? Aya akabura ibyo kuvuga akavuga iby'ubunyobwa. Don't worry, just dey play. N'ubundi abakobwa ndabizi baragukunda, ariko wowe urabatinya. Ndabizi ko uri ikibwa. Sinkubeshe musore, naguherukaga kera rwose ugenda ugatoneka ugatoneka ugatoneka. Ibintu ntabwo byari biheruka. Ahubwo nawe ni warabuze pe. Agahungu karabihinduye. Ah, Mr. G. Amakuru se? Werekeye heza? Cyane, ayinjye hano haraguru mwana. Nanjye nari mwe naka akagahungu urakazi? Si ka kandi kari kabuha amavunja? Kagendaga gatandaraje gatandaraje, none nakabonye ndakibuka, none ndabona karasirimutse. Niba kakiyarwaye ubanza ari aya masogisi kayahishe. Ariko uno mujama yarapfuye. Karatinya. Ntabwo nigeze ndwara, ntabwo nigeze ndwara amavunja. Abakobwa se buriya barakwikozaga? Ahubwo ariko nawe wibuke tukiga n'abakobwa warabatinyaga. Nahoze nyibibwira n'ubundi. Ariko barakwanga. Umva musore. Baramwangaga. Umva nyine. Nahoze nyibwira ngo gitinya abakobwa kiri kumwe. Niba nanjye barankunda nkawe se, nawe urwaye imivunja ugenda uri gutoneka. Nibyo bankundira, amavunja. Nanjye nagenda babigukundira. Nawe nubwo ikirenge cyawe cyamunzwe nta kibazo mani. Nese mani, wowe ngo bimeze bite? Bimeze bite? Nyine nari mwe na kariya gahungu mani k'akadage kari karwaye amavunja ukuntu. Buriya nkabonye mpita niba ukuntu kagendaga kagenda. Ariko nawe Kagenda. abakobwa byari nabi. Uri kumwe. Kagenda gutya, kagenda rwose, kagenda kagenda. N'abakobwa ntabwo byari. Tubyibutse ukuntu kagendaga. Ndabyibutse, ariko nyine nawe ubyimenya nyine, ariko nyine akantu ko gusezanya ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza nyine, ariko Maze kuba byarabaye. umusore nyine, Byarabaye. ariko kuva byarabaye. Urabona biriya bitipe biransibye ngo ngwaye amavunja. Bimeze bite? Amakuru yawe se? Papa ari he? Mbapesi, uzi ahantu umusize? Dore gihagaze hariya hepfo, ugiye gutambika gutyo uhita umanuka urahita ubagwamo. None se mani, wamushakiraga iki? Nyine hari umukobwa waje kumusura mu rugo, nyine yari amushaka. N'ukuntu gitinya abakobwa mwa, dore kiri hariya hepfo, genda genda, n'ubundi gitinya abakobwa, genda man. Ariko noneho ugasanga Veye yamurambitse pe. Ariko se uriya mukobwa kuki yaje koko natariyo? Kuki yaje natariyo na Veye koko? Ukuntu ameze, ndasanga yamujyumye, ndakaza. Uriya mukobwa arakankoze kweri. Mbese izuba ryabaye gutya? Muze bite? Ni byiza. Mu cyumba se, mu cyumba? Iyi umukobwa yari yaje kukureba. Kutamwicaje muri salo se? Nari mujyanye mu cyumba cyawe, ndaba gutegereje. Iki cyumba se ni icyanjye kandi icyawe? Eh, hajya. Jesu! Nari Mwatse we, bite byawe? Nari nibagiwe. Wowe uraza umusaza kujyana mu cyumba ukabyemera ko? Uretse ko yambwiye ngo yaguhamagaye ngo uraje ngo mbe ndi mu cyumba cyawe nduhukiramo. Ariko nizeye ko nta kintu mwakoze. Nabibonye mwakize. Muze we, ntabwo nagushyira amakenga rwose. None ko asohotse ari kwikura, ari kugendera kiravuze. None uri kubona izuba ritavuye. Izuba se ryavuye mu cyumba? Ariko abo basaza bihugiye. Muze, nakubahuka nubwo uri papa rwose. Nakubahuka njyewe. Ahubwo Wumvishe? Kanigendere usigaye. Wabuzwa n'iki kugenda ufata akazi kawe wagakoze? Akahe kazi sa? Wagasoje nyine. Ko wampaye wamacinya. Reka abasaza. Ubu nawe ushaka kuvovora abana bato. Udatuma nkutukira impande y'uyu mukobwa musigarane. Ariko nari nabiketse, nari nabiketse. Mwese mukuwe, bite byawe? Ni byiza rwose. Byabura kuba byiza gute se kandi nyine ni Ariko nta kintu cyabaye. Njye nageze hano barambwira ngo ntabwo uhari, kuko wari ubizi ko nari mufitiye surprise mu kugera hano nyine. Nayibonye, ceceka, nayibonye surprise yo, nayibonye kandi uragakoze nyine, nta kibazo, nta kibazo. Ariko nubwo nciye mu ijambo, ntabwo nkubwira icyari Nta cyanjye. kibazo, mbwira. Nyine njye naje ndamubwira. Kwanza reka tube twicaye, tube twicaye, tugatinda twicaye. Umbwira ibyo bintu ushaka kumbwira. Muri uyu urambabaje, urambabaje, urambabaje. Icara ntabwo ni karibu. Urakoze. Ndakoze rwose. Wabuzwa n'iki se kunshimira shaka? Ariko nahagenze ndabona noneho uzanye ya mico yo mu 1980. Iyihe mico se Ngo kandi? Sogokuru ngo agomba kubanza mukobwa, ubu se papa niwe uzamitiramo umugeni koko? Ariko chéri, nta kintu Ninkoraho. cyabaye, nta kintu cyabaye, chéri. Ndabizi ko nta cyabaye. Si surprise se nyine wabimbwira, nta cyabaye. Nyine we nari nje nkutunguye, rero arambwira ngo Wantunguye, nabibonye, wantunguye. Nta bya chéri, nta bya chéri n'umunsi. Urambabaje, urambabaje. Ariko urabizi neza ko ngukunda kandi. Nta rukundo sha, uri aho ngaho uzakunde nyoko wakubyaye. Urandeba amaso wayateretse, wagiye wagenda ukarebesha uriya musaza se. Nyine se ko wumva ari ukukwanga? Njyewe buriya njyewe ndakara nanarwana, buriya njyewe ndakara nabi nakunze umuntu w'umukobwa, umusaza kuko mu cyumba noneho atari n'icyanjye, icyumba cye. Ndetse we ko yambwiye ngo ngutegereze mu cyumba cyawe, nari mbizi neza, njye nsobanukiwe ibyo Ubwenge. kurya. Nta bwenge ugira wowe. Arakujyana mu icyumba cy'umusaza se n'icy'umusore biba bimeze kimwe? Hanyuma se ngenderekwa. Nta bya hanyuma, ibyo wankoze nabibonye. Nta bya chéri, ntinkoraho, ntinkoraho. Uretse mbanze ngo rero umuntu n'akantu. Ahubwo tugende mwerekeze utahe, tugende mwerekeze rwose urugamba. Mwerekeze? Oya, hapana, narakaye, narakaye. Tugende tuzabishukana, tugende tuzabishukana rwose. Haguruka kaya muzehe atarwaye kansekuye. Haguruka tugende. Ariko urambabaje kweri kweri, urambabaje.